sa že ja sanga tvite guje, ja sanga tu nima so. Iki je čo se ja daru kamo, se tvama tvite guje. Mese mu djenzi tva funga tuti, ugu turi te guje. Sanga maza sanga owe nanje tujimutegereshe mese nasumu sekuta mitse akatua magara tubaha ikaze turanabaramusuhuje kuri uyu murongo wa YouTube ivugurura n'ubugorozi. Uyu muvugana ni Nzungu Gadi. Tugiye kwigira hamwe ijambo ry'Imana kuko twababwiye no kubasanzwe batumenyereye turabagorozi bemera ivugurura. Tubarigwa mu bakozi ba saa cumi n'imwe. Ijwi ryacu ry'ubugorozi ryumvikana kubwo gushyira amabwiriza ya Marayika wa gatatu mu nyigisho kandi tukashyira mu bikorwa binyuriye muri Marayika ukomeye. Marayika wa gatatu avuga amabwiriza yarengiza Marayika ukomeye akayashyira mu bikorwa. Twubahiriza inyandiko kuruta abantu. Icyo Imana yavuze tukemera nk'uko Imana yakivuze tukagishyira mu mwanya Imana yakigeneye. Bivuze ngo ikiba kiriho cyaracyuye igihe ntitukirwanya nk'ikinyoma ahubwo tukirwanya nk'ihame ryacyuye igihe ariko ridasabwa gushyirwa mu bikorwa muri kino gihe cyacu. Dusabwa kwiga ubuhanuzi rero. Niyo mpamvu tugiye kureba noneho impamvu twitwa abagorozi. Ni ibibazo bine twibaza umugorozi niki, ibigororwa ni ibiki, kuki ari ngombwa kugorora kandi ubugorozi bumara iki iyobokamana. Aya mahame cyangwa sinzi ingingo enye nizo turi bukurikirane. Umugorozi ni muntu ki, ni iki, ni muntu umeze ati. Si izina ry'idini kuko benshi babitekereza, ahubwo umugorozi ni umuntu ufite ifuhe icyubahiro cy'Imana n'amahame yayo. Uwo niwe mugorozi. Ni umuntu uba ufite ifuhe ry'icyubahiro cy'Imana, ubwo Imana isuzuguritse arababara, amahame yayo yangwa cyangwa arwanyijwe akababara. Bigatuma ubwo wenyine ahaguruka ngo ayarengere, avuga uko Imana yavuze, yerekana uko Imana yabyerekanye, maze akabyigisha abantu. Bigatuma iryo zina ukora ibyo yitwa umugorozi. Ubwo se agorora ryari kubera iki? Nta nyigisho z'impimbano agira, ahubwo yerekana amahame yagoretswe cyangwa ari hafi kuzimangana. Umugorozi nyawe yerekana amahame yagoretswe, yarangiza akerekana uko yagomba gukorwa. Mbese umugorozi aba afite ubumenyi bw'uburyo bubiri, abazi ibikwiriye, azi n'ibiriho. Ubwo ibiriho bigoretse akabikosora, maze akereka abakosora ibyo uko byari bikwiriye gukorwa. Bigatuma rero yitwa umugorozi. Nta wagorora azi ibyiza gusa atazi ibibi, nta n'uwagorora gusa azi ibibi gusa atazi ibyiza, ahubwo birakwiriye ko avuga ngo hano byarapfuye byagombaga kuba bitya. Niyo mpamvu ntabwo ari inyigisho mpimbano mu bwenge bwe, ahubwo bigaruka ku ishusho ya gatanga ka mbere cyangwa se uko byari byaravuzwe n'Imana. Niyo mpamvu muri Yeremiya 6:16 haranditse ngo nimubaririze inzira za kera, inzira nziza aba ariyo munyuramo. Inzira za kera ziriho, ariko muri izo nzira za kera inzira nziza ariyo banyuramo. Niho wakwibaza uti ese buno haba hariho inzira mbi ariko mu za kera itakurikizwa? Yego, umuntu yatanga icyitegererezo. Pasika y'iminsi irindwi ntayo, n'iyo umunsi umwe ntayo, ahubwo pasika yacu yatambwe niwe Yesu Kristo. Tuzahora twibuka ko Yesu ari we waducunguye, tuzabuka Yesu ari we waturemye, tuzibuka ko Yesu atubereye mu ijuru, tuzahora dutekereza ko ari we mutsima n'amaraso byacu bitubeshejeho, azahora ari urwibutso. Ariko ntabwo tuzatamba intama kuko yacyuye igihe. Ni ukuri, ni mu nzira za kera ariko zitakurikizwa muri kino gihe. Mubarize inzira za kera, inzira nziza aba ariyo munyuramo. Muri Yeremiya 7 umurongo wa gatatu n'uwa gatanu naho hatubwira andi magambo. Haranditse hagira hati, Uwiteka Nyiringabo Imana y'Isirayeli ivuga ikiti, nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu, nanjye nzabaha gutura aha hantu.
ubwo umugorozi wa mbere abaye Imana kuko ni witegetse ngo nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu. Ibyo bintu bibiri bisaba gukurikizwa. Umurongo wa gatanu, kuko nimugorora rwose inzira zanyu n'ingeso zanyu mugasoza imanza zitabera z'umuntu n'umuturanyi we. Ahangaha abantu nibagorore inzira kandi bagorore n'ingeso maze baca imanza zitabera, ubwo bwari ubugorozi. Ni Imana yari ibitegetse ibinyuriza muri Yeremiya. Yeremiya abibwira abantu mu mugorozi nyawe ni ko mu gisore ni havangwa ni kunuku. Umugorozi nyawe asubira mu by'Imana yari yarabwiye abantu bayo, ntabwo ahimba ibyo azavuga, kuko iyo uhimbye ntabwo uba ugitumwe, ahubwo uba witumye. Niyo mpamvu rero muri Yeremiya 18 n'uwa 11 ho haranditse hagira hati, ni irindi jambo naryo ry'Imana rivuze ngo, noneho rero genda ubwira abantu b'i Buyuda n'abatuye i Yerusalemu uti, uku ni ko Uwiteka avuze ngo, dore mbageneye ibyago kandi mfite umugambi wo kubateza. Nimugaruke umuntu wese ave mu nzira ye mbi, mugorore inzira zanyu n'imirimo yanyu. Urukumva ko Imana ati nimutagorora birapfa, nzabahana, dore mbageneye ibyago kandi mfite n'umugambi wo kubateza, yo kubateza. Nimugaruke, icyo ni kimwe, umuntu wese ave mu nzira ye mbi, inzira ye bwite. Gatatu, mugorore inzira zanyu n'imirimo yanyu. Ngibyo ubwo niyo mpamvu y'ubugorozi. Mu Baheburayo 12 umurongo n'uwa 12, nuko mumanika amaboko atentebutse mugorora amavi aremaye. Uku kugorora ntabwo ari kuzafata ngo bajye mu mashini bashyushye za reflexology n'ibindi byinshi, ahubwo ni imigendere y'umukristo idakwiriye. Kubona aririmba kandi arwana, ukabona aririmba kandi yiba, ukabona aririmba kandi asebanya, naririmba kandi anywa inzoga ari umusinzi, baravuze ngo ayo mavi ye araremaye, afite imyifatire cyo bita conduit yarangiza itameze neza. Aho rero niyo mpamvu umugorozi ni muntu ki? Ni umuntu usubiza abantu mu nzira za kera, icyo ni kimwe. Ni umuntu wibutsa abantu kugorora inzira zabo n'imico yabo. Ni umuntu uvuga ngo nibatabikora bazabizira. Ni umuntu ubwira abantu ngo ibintu bitunganye nk'umuntu w'Imana. Ingingo ya kabiri, ibigororwa se ni ibiki? Ni abantu bagoretse amahame. Noneho niba hariho abagororwa, ni umuntu ugororwa ni uwagoretse amahame, ntiyashoboye ngo ayavemo, ahubwo yarayagoretse. Ibyo turabisanga mu Balewi 18 umurongo wa 4 n'uwa 5. Haranditse hagira hati, amateka yanjye aba ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye aba ariyo mujya mwitondera, aba ariyo mugenderamo, ndi Uwiteka Imana yanyu. Aha ni muhazirikane neza, ubwo Imana ntabwo ivuze ngo abantu nibage. Imana ibujije abantu kugendera mu mategeko yawo bwite, Imana ibujije abantu kugendera mu mategeko y'idini, Imana ibujije abantu kuyoboka igihe. Ahubwo irababwiye ngo amateka yanjye aba ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye aba ariyo mujya mwitondera, aba ariyo mugenderamo, ndi Uwiteka Imana yanyu. Umurongo wa gatanu, nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo, ndi Uwiteka. Ubwo urukumva ko ntibavuze ngo ibigorwa ni ibiki? Ni uko abantu bagendeye mu nzira zabo bakareka inzira z'Uwiteka. Birakwiriye rero ko babikora nabi, ni uvuga ngo babikorera nabi. Umuntu nicyo mu guteka kwa kabiri 4 umurongo wa gatanu, guteka kwa kabiri naho hatubwira undi murongo w'icyakorwa. Haranditse umurongo wa gatanu ngo, dore mbigishije amategeko n'amateka uko Uwiteka Imana yanjye yantegetse, kugira ngo abe ariko mugenzereza mu gihugu mujyanwamo no guhindura. Burya umugambi, amategeko n'amateka bigomba gukorwa bakabigenderamo, kuko ari ngombwa guhindura isi. Muri Ezira 7 umurongo wa 10 naho hatubwira andi magambo. Hari amagambo atwereka neza ibigorwa ni ibiki muri Ezira igice cyaho. Ndagira ngo kubasoma bakanakurikirana Ezira 7:10, harimo aya magambo agira ati, umurongo wa 10 haranditse agira ati, kuko yari yaramaramaje mu mutima gushaka amategeko y'Uwiteka ngo ayasoze kandi ngo yigishe mu Bisirayeli amategeko n'amateko. Yari yaramaramaje, mwumve ikintu kikuteye ubwoba. Umurongo wa 10 haratubwiye ngo, kuko yari yaramaramarije
mu mutima we gushaka amategeko y'Uwiteka ngo ayasohoze kandi ngo ayigishe mu Bisirayeli amategeko n'amategeko. Ubwo umugorozi bigorwa nibiki na amategeko yongera gusubizwa mu bantu. Muri Zaburi gice cya mbere umurongo waho wa gatanu naho hatubwira andi magambo meza kandi buri wese yagerageza kumva kugira ngo nibura tujye turushaho kumenya neza ibigorwa ni ibiki. Kugira ngo haranditse hagira hati nicyo gituma ababi bazatsindirwa ku munsi w'amateka n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Aha ngaha ubwo ku munsi w'amateka abantu bazatsindwa bitewe n'uko bazaba baragoretse ibyo Uwiteka. Ibyahishuwe 16 mirongo wa gatanu n'ubundi havuga ibirebana n'amateka. Niyo mpamvu ujya kugorora abanza kureba ibyapfuye. None se muri kino gihe cy'isezerano rishya kandi mu minsi y'imperuka bizagenda bite? Muri Zaburi 45 abantu bazasabwa ibikurikira ngiye gusoma. Umurongo waho wa gatatu n'uwa kane haranse ngo wantwariwe ambara inkota yawe kwita ko ambara ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe ugenda n'icyubahiro uri ku ifarashi neshe urengera ukuri n'ubugwaneza no gukiranuka. Urengera ukuri ubugwaneza no gukiranuka. Abantu b'Imana bagambiriye kugorora icyo bagambiriye ni ukurengera ukuri bakarengera gukiranuka bakarengera ubugwaneza. Noneho ibitubwira ngo birengere birasaba ubwenge birasaba kumenya ukuri se ni iki. Ni ijambo Imana yavuze Yohana 17:17 ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri. None no gukiranuka gukiranuka ni inshingano ntafitanye kuri mugenzi we yarangiza mbese usabwa kugira ibyo ukora. Rero ibyo inshingano dufite kuri bagenzi bacu ziri muri Matayo 25 umurongo wa 14:30 havuga ko italanto twahawe tuzazigenzura. Naho 31:45 ya Matayo 25 hatwereka ko turi abatabazi. Nuko mugaragu mwiza waratumwe mbese. Muri uko gutumwa harimo ibintu byinshi cyane usaba kuzuza. Ibyo bintu aravuze ngo nari nshonje murangaburira. Icyo ni kimwe mu bigorogo usabwa kudahaga ngo urenze urugero igihe abandi bashonje. Nari nambaye ubusa muranyambika bisabwa kutirata imyambaro abandi bambaye ubusa. Ya gatatu bisabwa ko ngo nari ndafite aho mba murancumbikira birasabwa yuko utuzuza zavira n'ibindi mazu y'ibitabashwa n'agikungu n'agikire n'agezweho igihe abandi batagira naho barambika umusaya. Ntugarukiraho gusa nari mfunzwe muza kundeba nari ndwaye muza kunsura. Ibyo bintu ko ari bitanu usabwa kubyuzuza ubwo ukaba uri umugorozi. Noneho niyo mpamvu ngo ibigorwa ni ibiki. Noneho aravuze ati n'abantu bagoretse amahame. Icyo ni kimwe mu byagoretswe. Ntabwo ndi bujye ku ngingo yari yose kuko turacyakomeza iryo shami tuzarisobanura mu buryo bwagutse. Noneho ku ngingo ya gatatu kuki ari ngombwa kugorora ni ugukura abantu mu buyobe mu byaha no mu buhakanyi. Umugambi wo kugorora ni ugukura abantu mu buyobe ni ugukura abantu mu byaha ni ugukura abantu mu buhakanyi. Ni ukuvuga ngo hari abantu bari mu buyobe ariko batabizi ijambo ry'Imana ntaryo bazi bigishwe n'abayobye nabo barayoba. Noneho ku bw'ibyo niyo mpamvu buri wese agomba kuzirikana iri jambo rikurikira kandi rikomeye. Kuki ari ngombwa kugorora ni ugukura abantu mu buyobe. Kugorora ni ugukura abantu mu buyobe ni ukubakura mu byaha no kubakura mu buhakanyi. Ni ya Mose 2:4 haranditse agira ati Uwiteka aravuga ati ibicumuro bitatu bya Yuda ndetse bine bizantera kutabakuraho igihano kuko banze amategeko y'Uwiteka ntibakomeza amateka ye kandi ibinyoma byabo byabateye kuyoba ari byo basekuruza bakurikizaga. Bafite ikibazo by'ibintu bitatu. Impamvu ari ngombwa kugorora ni igihe abantu banze amategeko icyo ni kimwe. Ni igihe abantu banze amateka icyo ni icya kabiri. Ni igihe abantu babeshya icyo ni icya gatatu. Iyo ni impamvu yatuma umuntu agorora uhuye n'umuntu. Impamvu se umuntu usabeshye bitwaye iki? Abantu benshi bararangaye ntabwo baza akaga kukubeshya. Kubeshya ikinyoma kiza cyisize Yesu cyangwa cyisize Nyabingi cyisize Imana cyangwa cyisize dayimoni ikinyoma gikomoka hamwe ni kwa Satani ntaho wabona gikomoka ku Mana. Niyo mpamvu muri Bibiliya Ezekiyeli 13:9 haranditse ngo kandi ukuboko kwanjye kuzibasira abahanuzi babona iyerekwa ritagize icyo rimaze
bagahanura ibinyoma ntabwo bazaba mu nama y'ubwoko bwanjye kandi ntabwo bazandikwa mu gitabo cy'inzu y'Isirayeli haba no kwinjira mu gihugu cy'Isirayeli namwe muzamenya yuko ndumwamuwite umuntu aramutse abeshye ararahiye Imana irahiye ngo ntazaba mu nama z'Imana kabiri nta nubwo azandikwa mu gitabo cy'inzu y'Isirayeli ubwo ni intwari z'Imana gatatu haba no kwinjira mu gihugu cy'Isirayeli ubwo bivuze ngo ntabwo azaganira n'Imana mubire abantu kwanga icyaha ubunyabinyoma ntazabamo kabiri mu gitabo cy'ubugingo izina ryo rizafutika gatatu mu ijuru ntazabayo niyo mpamvu ubugorozi bubuza umuntu uwo ari we wese kubeshya yarangiza niyo mpamvu twari twasanze mu migani 5:23 mwibuke ko ingingo turiho ni kuki ari ngombwa kugorora haranditse ngo azapfa azize ko yanze kwigishwa kandi ubupfapfa bwe bwinshi buzamutera kuyoba impamvu ari ngombwa uzanga wese kwigishwa akanga gutegera amatwi abamwigisha akumva ko yamenye byinshi akumva atakosorwa azazira yuko yanze kwigishwa kandi ubupfapfa bwe bwinshi buzamutera kuyoba noneho wakwibaza ati mbese umupfapfa ni muntu ki ntabwo ari ikigoryi si ikintu kiraho kidatekereza ahubwo umupfapfa bibiliya yanditse ngo umuswa yemera ikivuzwe cyose imigani 14:15 ariko umunyamakenga yitegereza aho anyura ndatambutse ntabwo mbatinda ubwa kabiri rwo ku ngoma mu gice cya 24 umurongo ni wa 15 ubwa kabiri rwo ku ngoma igice cya 24 umurongo ni wa 19 haranditse hagira hati iri jambo muri kurikirana yaravuze ngo nyamara Imana iboherereza abahanuzi bo kubagarura ku Uwiteka bakajya babahamya ibyaha ariko bo ntibabitegera amatwi kubera iki ari ngombwa Imana ikaboherereza abahanuzi umurongo wa 24 igice cya 24 ugwa kabiri rwo ku ngoma umurongo ni wa 19 haranditse ngo nyamara Imana ikaboherereza abahanuzi bo kubagarura ku Uwiteka umurimo w'abagorozi bafite umurimo wo guhanura bakagarurira abantu ku Uwiteka hepfati bakajya bahamya ibyaha babahamya ibyaha ariko ntibabitegera amatwi nkuko Imana aze kuri Zekariya mwene Yehoyada w'umutambyi ahagarara haruguru y'abantu arababwira ati uku ni kumwami Uwiteka avuze ati ni iki gituma mucumura amategeko y'Uwiteka bikababuza kubona umugisha ubwo ngiyi impamvu iyo ubugorozi ndi kwihutira avuga ngo ubugorozi se bumara iki iyobokamana bwerekana urubanza icyo ni cyo cya mbere butera kwihana iyo ubugorozi bwakugezeho bukangura umutima ukamenya kuri mukaga bukenera ivugurura yarangiza kugira umuntu mu mico mu myifatire bikomoka mu gushyira amahame hejuru Yesaya 26:9 amategeko ya Uwiteka yari mu isi abaturage bo ku isi biga gukiranuka Yohana 14:15-16 abankunda bose bazakunda abankunda bose umuntu wese nankunda azitondera amategeko yange nange nzasaba data umwuka w'Imana umuntu awubona ruko yamaze gukunda amategeko y'Imana Yesu ati tuzaza hari tugumane nawe ubwo uyu muntu akunda amategeko y'Imana agumana n'Imana ni umurongo 23 tuzamwiyereka ni umurongo 21 ibyo nandi mahirwe yahanaha atubwira ngo ubugorozi se bumariki iyoboka mana nuko bwerekana urubanza umuntu agatinya ko atacirwa hiteka butera kwihana kuko umuntu abagambire gukosoka bukangurira imitima kugira ngo umutima imenye kuri mukaga bukenera ivugurura mu mico no mu myifatire bikomoka mu gushyira amahame hejuru ibi byose bikomoka mu kumuntu ashyize amahame hejuru guteka kwa 26:25 zaburi 23:3 na Yesaya 52:1 ubugorozi butera gukanguka noneho ubugorozi bwerekana imibanire y'umuntu n'undi ubugorozi bwerekana ubuzima bw'umuryango ubugorozi bwerekana amagara mazima noneho bugatera ibintu bitanu amagara mazima ubwitonzi ubwenge no kunyurwa ibyo turabirangiza dusomye igitabo cyitwa abami n'abahanuzi page 513 514 515 ijambo ry'Imana ryavuze byinshi cyane haranditse ngo da la reforme qui doit s'opérer de nos jours il faut des hommes qui commettent zidra et nehemi na teniwero n'inesquizero le péché des hommes qui ne requiriront pas pour venger l'honneur de Dieu mu bugorozi bwagenewe ino minsi yacu bugomba gukorwa muri kino gihe cyacu hakenewe abantu bameze nka Ezira hakenewe abantu bameze nka Nehemiya
batazigira bagabanya cyangwa ngo batsindishize icyaha abantu batizigira basubiza umugongo inyuma igihe bigeze igihe cyo kurengera icyubahiro cy'Uwiteka. Abo ni bo bagorozi, ni abantu bameze nka Ezira na Nehemiya, ni abantu batazagabanya icyaha ngo bagishonyagize bakirate cyangwa se ngo be kukivugwa kuko kiri. Kabiri, ntabwo bazagitsindishiriza. Gatatu, ntibazasubiza umugongo inyuma bigeze igihe cyo kurengera icyubahiro cy'Uwiteka. Sekias mero setresumabilite neskizero pare mare, umuntu uzasoza inshingano y'ubugorozi ntazigera atsindishiriza icyaha. Aha ngaha noneho mu gusoza inshingano kwabo Ezira na Nehemiya bagenze bavuze ngo marche emblement de vadier, bagiye bishije bugufi imbere y'Imana iri confesseur europeche, nabo ubwabo bajyaga batura ibyaha byabo. Ese du peuple, yewe bajyaga bihanira n'ishyango ire emprorero pardon, bagashakashaka uko baba barigwa comme sirize meme coupable, ni icyaha batakoze ariko cyakozwe n'ubwoko bwabo cyarababazaga bakihana nkaho aribo bagikoze. Patience il pene prier et souffrir, bihanganye bararuhaga barasengaga barababaraga. C'est qui compliquer leur tâche, ce n'était que le service ouvert de paye. Ntabwo ibyabavunye mu nshingano yabo ari abapagani ruharwa mero l'opposition secrète de leur soi-disant ami, ahubwo ingirwa nshuti zabo nibo babarwanyije biteye ubwoba. C'est de nya metaler influence au service de mare, iyo aba bitwaga abayisirayeli babaga bakoreye ikibi arudise sengiriye marufardo de serviteur de Dieu. Abisirayeli bakoze ibyaha nibo baremerereje by'umwihariko bongereye imitwaro abagaragu b'Imana. C'est très très fournisse aux ennemis de la bonne cause le matériel que ceci employé d'arrêter contre le peuple eri. Yemwe aba bantu ababi mu Isirayeli nibo bahaye abanzi urwaho. Page ya 514. La promptitude dans le service de Dieu est une partie importante de la vraie religion. Ati kubanguka mu murimo w'Imana bifite umugabane mu yoboka mana ry'ukuri. Ubwo rero dufite iyo mare. Noneho igiheruka ravuze ngo la restauration spirituelle entreprise au temps de Nehemie est un symbole qui mettait en relief les paroles que le prophète Isaïe il est bâti. Ivugurura ryabayeho ry'iby'umwuka mu gihe cya Nehemiya, restauration. Ivugurura ryabayeho mu gihe cya Nehemiya niryo ryazamuye amagambo yaravuzwe n'umuhanuzi Yesaya rivuga ngo azubaka amatongo azasanura hari harasenyutse, yica ibyuho asanure, atuma inzira atagendwa akazigena, abi bazatura aho Uwiteka. Ibyo murabisanga muri Yesaya 58. Niyo mpamvu ara fedeta toute rédemption divine sera restaurée, ku iherezo ry'ibihe bene data mubyumve neza, ara fedeta toute rédemption divine sera restaurée, mu iherezo ry'ibihe inkingi zose z'ijuru cyangwa se amahame yose yo mu ijuru azavugururwa. Rero azakora icyo bita restauration, la breche fer terre, icyuho cyacu mu mateko y'Imana byose bizavugururwa. Icyo twari tugendereye umugorozi ni iki, tagira ngo nahamuhiteho neza cyane. Umugorozi ni iki, ibigororwa ni ibiki, kuko ari ngombwa kugorora, kandi ubugorozi buzamara iki iyobokamana. Muzirikane neza, Imana izadufashe, izadushoboze, izadutere gutsinda, izadutere kuba abagorozi batumwe na Nyagasani, kuko n'abandi bose bakoreye Imana, kugeza ubwo amaherezo abantu b'Imana bazivugurura mu izina rya Yesu. Yesu aje yasanga twiteguye, yasanga turi maso, igihe cyose yagarukamo, si twaba twiteguye. Mbese mugenzi twavuga tuti, ubu turiteguye. Mbese aho umwamaza asanga wowe nanjye tukimutegereje. Mbese nazumuse kutambitse akaduhamaza.